ubuhanuzi bwa Bibiliya busabwa ngo bugeze ku iherezo, kuko ibyanditswe byose n'ibyavuzwe bisa nk'ibitangiye gukorwa. Byatangiye gukorwa ryari? Byatangiye gukorwa kera, gusa kuri ubu ngubu bwo birarengeje, kuko ibyavuzwe byose nuko biri kujya mu bikorwa muri iki kinyejana cya 2021. Kisanga kigiye kuba cyakangiza ibintu byinshi, kuko mwese murabizi ni kinyejana kidasanzwe. Ubwo buri bantu bose bamenye iterambere rero nibyo tugiye kwibandaho, kuko birateye ubwoba kandi biratangaje. Hashize iminsi itarenze itanu hagaragara aya mafoto ubona imbere zawe, by'umwihariko uyu mugabo wakinye filime ya Yesu. Gusa bikemezwa ko yakinwe mu ishusho ya Yesu, nubwo nawe uzisura ye, kuko uyu mugabo kugira ngo bamutegure amere ukunguko, muramuzi si kwasa yaradekowe, ndetse bamukorera buri kintu cyose cyatuma isura ye iza iforomye gutya. Uburebure muri kamera barabwongera n'imashini zikora ibyazo. Hashize iminsi bivugwa ko mu kirere cy'u Rwanda hagaragaye ifoto y'umugabo, bityo rero bikavugwa ko kuba ifoto yaragaragaye mu kirere cy'u Rwanda hari mu mujyi wa Kigali ari bimwe mu bintu byateza intambara y'amadini. Gusa ibyo si bitangaje, kuko hanze ho batangiye kuramya ishusho y'uyu mugabo, bamwe bamugendana mu gituza cyabo muri turatumenyetso tw'utudari, bavuga ati Yesu n'uyu, imisaraba nayo bayigendana mu tudari twabo. Ibintu bitangaje kuri uyu mugabo, kuko nawe yakomeje kugenda bisobanura mu biganiro yagiranye n'abanyamakuru bagiye batandukanye hari muri Amerika, kuko bigeze gushaka kumukoresha filime itajyanye n'ibyo yakoze y'imibonano mpuzabitsina, bityo aza kubyanga, yimwe bagerageza kumwica ariko biranga. Izina ry'uyu mugabo navuga ko ari umwe mu bantu bageze ku gasongero bigeze ubwo, ahubwo usibye bari abashyira ku myenda we yambarwa ku midari y'abantu bajye batandukanye. Ibindi ikindi kikomeye cyane nuko uyu mugabo no mu nsengero usanga amanitsemo no mu nzu z'abantu tandukanye na bariya bandi bakora ibintu. Uyu mugabo iyi filime niyo yamuhinduriye ubuzima. Mu gukina iyi filime yavuze ko byamutunguye, kuko yatoranyijwe mu bandi kuko yari afite impano idasanzwe, bityo rero kuri ubu ubwamamare bwe bukaba bugeze ku gasongero gakomeye cyane kakifuzwa na buri mustari wese. Ifoto biri kuvuga ko yagaragaye mu kirere cy'u Rwanda mu mujyi wa Kigali, ahandi akagaragara mu mujyi wa Rubavu. Ifoto yaje mu isura y'igicu mu kirere hejuru, asa nk'afite uburakari mu kiganza cye, asa nk'afite akantu gatoya gaforomye nk'umugabo w'umwijima, asa nk'ugiye gufatira mu kiganza agakanda ikagaragara amasegonda make cyane ubundi igahita igenda nk'uko no mu mujyi wa Kigali byagiye. Gusa abafotora barafotora byo wenda bisanzwe bibaho, ariko kuba wabona ubwamamare bw'uyu mugabo ni ibintu bitangaje cyane. Bamwe batangiye kumuramya, abandi batangira kugenda bavuga ati uyu mugabo ntabwo asanzwe ku rwego rwo hejuru yemwe ibyo akora byose, ati uyu niwe Yesu, you welcome back Yesu. Ati sigitangaje iby'impamvu ibanozi bwa Bibiliya bwagaragaye cyangwa se bukaba bwamaze gusohora, nukiremera ibishushanyo bibajwe, nugapfukamira umuntu uwo ari we wese kuri iyi si, kuko ndi Imana yawe kandi ndi Imana ifuha, ujye ubaye Imana yawe yonyine, witeka Imana yawe, nukayibangikanye n'izindi mana. Iryo ni itegeko ryanditse muri Bibiliya. Gusa kuri ubu bisa nk'aho babitesheje agaciro, kuko uyu mugabo kuri iyi si yemwe arubashwe. Ugeze mu rusengero ugahanuramo iyi foto, bakwica nk'umuntu kubahutsa Imana kandi barayiramya.
yemwe biteye ubwoba. Ibyavuzwe n'Imana bisa nk'ibyatutangiwe guhinyuzwa cyangwa se kuba byanyuzwa n'amadini. Amadini asa nk'aho y'ubwayo yitema Imana yabo. Rwanda rero rwo ibyo nibikozwa yemwe rurimo rurabyanga, kuko ntabwo ari ibintu byiza habe na gato. Mwitireme Imana zanyu, ariko mwiteme Imana y'ukuri. Imana y'ukuri na yindi niyo mu ijuru. Musenge mwerekeza amasengesho yanyu mu ijuru, musengera igihugu cyanyu, umutekano wanyu, imiryango yanyu, naho gusenga ibigirwamana cyangwa se abantu yemye ntabwo ari byiza. Uyu mugabo aremera avuga ko ari umuntu, ati ko atari byiza kumusenga. Ati nanjye ndi umuntu nk'amwe, ibyo mukora yemwe ndabikora. Icyo yari afirime yashakaga kuganisha yatumye n'abantu benshi bakizwa, nuko yashakaga kuganisha ku kintu twakita ngo gutuma abantu benshi bamenya ubugizima bwa Yesu cyangwa se ko Yesu yakuze, nuko yemwe iyarezwe. Akaba ari nayo mpamvu byemezwa ko Yesu Kristo ni muzima. Ibyo yakoze byatumye abantu benshi bamwubaha, ndetse uyu mugabo yatumye kuri iyi si asa nk'aho Yesu. Ibirwi bye byongera gusa ng'ibyubururwa mu bantu cyangwa se ng'ibyongera gusesekara mu bantu. Uyu kireba filime ya Yesu urangwa n'ubwoba no kumva ko Yesu yababajwe byibuze ukabiha agaciro. Hari indi filime y'Abahinde n'agace gatoya gafite iminota 20 kagaragaza kuza kwa Yesu barimo bakatira abantu, abajya mu muriro bari benshi. Yemwe ureba ibyaha bya Chris Screen yawe, nibwo ubona ko ibintu byoroshye cyangwa se ko byari bitoroshye. Icyo mbasaba ni kimwe, baturaga ibigihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo, gomba kwizera Imana yo mu ijuru, ukareka gupfukamira abantu cyangwa se ibishushanyo. Yemwe ukajya mu nzu y'Imana usabye kwerekeza amasengesho yawe ku Uwiteka Imana yawe yo mu ijuru, ibindi ukabyihorera, kuko bidatinze uzabona ingororano zawe kandi uzahembwa bitewe n'ibyo wakoreye. Ntibyoroshye yemwe, ntibiteze no koroha mu gihe icyo ari cyo cyose. Ibintu byabikimeze uko, mugomba kubaha Imana kandi mukayubaha mwivuye inyuma. Imana yo mu ijuru niyo yonyine ishobora byose. Ndagira ngo ngushimire wowe n'ubundi yemeye kubana natwe, gusa icyo nagira ngo ngukebureho, mureke kwiringira ibishushanyo cyangwa se abantu, mwiringira Imana uko nishobora byose. Kora subscribe kuri iyi channel, comment ndetse na like, share kuri video ndetse kukazogira noze kukibagirwa, kubwira ngo uri uw'agaciro cyane, kubwira ngo ciao ciao naho ubutaha.